Nje kubasuhuza nk'ibisanzwe. Uyu munsi reka twinjire mu gihugu ca Uganda, twinjire yo tubicukumbure, tumenye ngo bimeze bite mu matora ari kuba azaba ku munsi w'ejo, bizaba bimeze bite? Aka kanya tuvugana, uwo bita Bobo nyine yamajije gutangaza yuko amatora ubusize, yuko uyu munsi ntabwo bizongera kuba umunsi w'ejo na benshi bakongera kumwiba amatora. Yavuze yuko azateza akavuyo mu gihugu cy'Ubugande, haba imyigaragambyo idasanzwe Kampala umunsi w'ejo, cyangwa se bamajije kumutora, amatora bamutoreye, cyangwa se abantu bamutora kabiba. Ubwo bashatse kuvuga yuko nibamwiba amajwi hazaba imyigaragambyo idasanzwe ku bantu bamutoye. Icyo gihe bazakaza imirego, hazahinduka intambara idasanzwe. Ni amagambo uwo bita Bobi Wine yatangaje, yabisize kuri status ye y'urubuga rwa WhatsApp ndetse na Facebook, ku mbuga ze zose akoresha. Yamajije kubitangazaho avuga ati ku munsi w'ejo bakimara kubatora, ndetse urubyiruko cyane cyane yuko nirwo rwiganze gutoramo uwo bita Bobi Wine, yavuze yuko bazongera kumwiba amajwi nk'ukuntu bayamwibye 2021. Ibyo ntabizongera gusubira, yuko haba ibidasanzwe, imyigaragambyo izaba, ndetse ibintu bizaba bikomeye mu gihugu cya Uganda ku munsi w'ejo. Icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi ntibigende bigucika. Ya ejo ku mugoroba turongera turebe ukuntu amakuru yifashe. Never again. Yavuze yuko ibyo nibiba bamajije kumutora, arashyiraho amategeko gahambaye, arakorera abantu ibintu bihebuje. Ayo ni amagambo ya Bobi Wine. Yareka ikiganiro cyari tugisoreze hano, naho ubutaha. Icyo usabwa ni ugukora subscribe.